Uti yego. Ntego aturabivugaho iki? Ati nkubwire ikindi. Mpita mvuga ati none mushumba bakubwiye ko nanyoye iyihe? Nawe arayiyoberwa. Vuga rero. Ambwira ati "Se ubundi," ati jyewe bambwiye inzoga gusa. Ni rero buriya umuntu wambonye ntabwo yamenye iyo nanyoye. Ati ubwo rero nagira ngo nkubwire ntabwo nanyoye inzoga imwe. Ati wenda nimba yarambonanye Primus, Ati ntabwo ari iyo gusa. Si yo yonyine. Ako kantu rero Uhita umubwira uti katumye ahubwo ati se ni katumye iyi? avuga ati ibyo kwihuta ndabiretse, mpa amakuru neza. Inzoga Wanyoye twayizi. izihe? Ndamubarira. Sasa twakoze inama, birangira mbajije ati kuki wayinywereyeho abantu bareba? Umushumba ko ari umunyabwenge. Ndavuga ni mushumba, nari nihishe, umuntu wambonye byanga bikunda nawe arayinywa, ni kuko genda byemera, ariko nkurikije ukuntu nihishe n'ahantu nari iri. Byamenyekanye gute? Nubwo munkurikiraniye uyu muntu mwasanga nawe anywa, kuko ahantu nayinyweye nuvuga akarande wenda n'abantu bazatubwira. Ariko ubu dufite abantu bumva ikiganiro cyose akakirangiza akagira ibyo akuramo, hari n'abantu baza bakumvaho gake akirukanka agahita ashyiraho comment ijyanye n'ibyo Nibyo yumvishe. Yumvise ako kanya. Abo ndabakunda. Mu masegonda ya mbere. Iyo atagututse aguhesha umugisha. Akumva ka kandi Shema yabanje avuga ati ngiye abana narababyaye, ati Theo nawe urabyaragura, ariko uyu mugabo Ubwo ntabwo arangiza Yigendera. igitekerezo, ntabwo arangiza ikiganiro. Umushumba ati rero warabyaye ufite abana. Mba ndamubwiye nti ndabafite. Mu kintu namukundiye, ahantu ari Imana iramuzi nanjye ndamuzi, ntawe ndi buvuge, kandi yari umushumba mukuru, yarambwiye ati imbere yanjye nk'umuntu ufite ububasha muri iki gihe, barakunaniye itorero rigufashe? Ndavuga ati mushumba, ntabwo bananiye. Ati turavugisha ukuri? Nti cyane rwose. Ahita ambaza ati se Umushumba n'imfura wa ati mu Rwanda turi dutuye hano muri Kigali ugiramo inzu cyangwa urakodesha? Ndamubwira nti ngewe urebe imbere yawe ndubatse, mfite urugo rwanjye, mfite ahantu ntuye, ntabwo nkodesha. Ahita nkora mu ntoki atura akagabo. Ati akira ikiganza. Ati abantu nibakureke. Ahita atanga itegeko ako kanya. Tubwo ndahita nguha akazi. Ntabwo ari ya mazina abantu biyita nyine, nk'uko twavuga ngo King James, ariko agiye amazina ye yitwa Ruhumuriza. Urumva iryo ndarizi. Ruhumuriza James. Ariko aravuga ati kugira ngo ibyo bibe ibisitari King kanshyiremo King James. James. Kandi uba Iyo wumva wigira biryo. umusitari wari gutangira witwa nde? Njyewe iyo nigira umusitari nari kwiyita izina banyitaga nanone ndi umusitari ku ishuri, kuko niga aho nayarangirije banyitaga Kavurivundi, nta wundi nawe wari kuba ahari. Rero noneho.